Ikaze kuri Ruhima Real Estate, ni hahandi haba imari nyinshi. Murabizi, dutanga ibibanza, tukaranga amazu akodeshwa n'agurishwa. Uyu munsi ndi hano Kabeza, ahantu heza nyine ni muri Kabeza y'ubwiza, niko bakunda kuvuga. Hari inzu rero ihendutse kandi iri mu kibanza kinini. Iyi nzu mubona nziza gutya iri mu kibanza cy'ubuso bugera kuri 400, ikagira ibyumba bine, douche, toilette eshatu mo imbere mu nzu. Ni inzu nziza rero tuje kubereka, iri kugurishwa ku giciro cyiza, iri ku muhanda wa kaburimbo. Ni inzu ifite parikingi nini, ifite jardin nini. Reka tubanze tubereke muri karitsiye yayo, tugaruke twinjiramo imbere. Iri muri karitsiye nziza hano Kabeza, ahantu heza cyane nyine nk'uko uyibona karitsiye. Wihereye ijisho urabona ko ni inzu ifite karitsiye nziza cyane, abaturanyi ni sawa cyane. Ni inzu nziza rero irimo iragurishwa, nakubwiye ko ifite ibyumba bine, douche, toilette eshatu mo imbere mu nzu, yubatse mu kibanza kinini. Reka tuyirebemo n'imbere, tubereke ubwiza bwayo. Uretse kuba yubatse muri karitsiye nziza, murabibonye ifite na gate nziza inyuma. Aha tukahagira parikingi yajyamo imodoka enye z'amajipe ziparitse neza, irimo amapave meza. Ni parikingi ngari rwose, yisanzuye, nini. Nk'uko ubibona, ubona ko ari parikingi rwose y'inzu yubatse mu kibanza kinini. Aha rero tukahagira jardin. Urumva nimba yubatse mu kibanza cy'ubuso burenga 400, ahangaha rero urumva nabwo ihita igira jardin nziza, jardin nini. Ibiti byatangiye gufata, urabona ko ari jardin nayo imeze neza cyane, jardin y'ubwiza bukomeye. Ariko uhagaze aho guhera kuri urwo ruhande, noneho nibwo ngira ngo duhindure kamera urebe ubwiza bw'iyi nzu. Iyi nzu ni nziza, iyi nzu iri presentable, iyi nzu ifite ama design meza, inkingi nziza. Niba ukeneye kugura inzu hano muri Kabeza, kandi ubwo icyiza kiba gihari, Kabeza ni ahantu hose, ni hafi y'ahantu henshi, ni hafi yo mu mujyi, ni hafi y'i Remera, kuko Kabeza ugiye mu mujyi ushobora kunyura Kicukiro, ushobora kunyura i Remera, ni ahantu heza cyane. Inzu yacu rero nayo mwayibonye ko ari inzu iri presentable pe, irasa neza, yaba ari amabara, yaba ari ama design, yaba ari inkingi. Iyi nzu ntabwo ukwiriye kuyicika, kugucika rwose. Mbere y'uko tujyamo imbere, reka mbabwire ko iri ku giciro cya miliyoni 160 zirimo n'ibiganiro. Miliyoni 160 zirimo n'ibiganiro ku nzu nk'iyi nini gutya, yubatse n'amatafari ahiye, inzu ikomeye, inzu ushobora kugura ugaturamo hano Kabeza, ugatura neza, cyangwa se wajya wanayikodesha ukinjiza nk'ibihumbi nka 700 cyangwa se nk'1200 harimo ibikoresho. Iyi ngiyi aba ari imari cyane. Twakomeje, tugeze hano kuri iyi terrasse nziza. Hano hari terrasse nziza ngari yisanzuye y'imbere y'umuryango, ubona ko ari terrasse nziza iriho ama design meza cyane. Hejuru itara ni gypsum riteguye neza, aha naho hakaba irangi rimeze neza. Guys, ni ukuri iyi nzu ni nziza. Nimba uri muri diaspora ushaka kugura inzu, nimba uri hano mu Rwanda ukeneye nko kugura inzu, ubundi nk'iyi mari ntabwo yakagucitse. Nababwiye ko ari miliyoni 160 zirimo n'ibiganiro rwose. Ubwo rero tuvuye kuri iyo terrasse, tugeze noneho hano ku gice cy'inyuma. Ifite igice cy'inyuma cyiza nacyo, urugi rwiza, idirishya ryiza, urabibona ko biryoheye ijisho. Twakomeje, cameraman aze tubereke noneho salon iri hano. Nakubwiye ngo iyi nzu niba yubatse mu kibanza cy'ubuso burenga 400, ntabwo yagira nk'iyi salon ngo ibe ntoya. Kandi ubwo izo miliyoni 160 zirimo n'ibiganiro. Hano tuhafite TV stand nziza, iteguye neza, isa neza. TV stand nyine ubona iyo umuntu wakoze ati yayo akwiriye amashyi yose, akwiriye amanota yose. Hanyuma iyi salon, ikindi cyo kuyivugaho ni iyi gypsum hejuru. Ifite gypsum iriho itara ryiza, gypsum ishushanyije neza, iriho ama spotlight, ni gypsum nayo imeze neza. Ikindi cyo kuvuga kuri iyi salon ni aya makaro. Ifitemo amakaro meza, asa neza, ateguye neza, n'amarangi meza y'umweru. Ni ukuri iyi nzu ni nziza mu bice byose. Miliyoni 160 zirimo n'ibiganiro, ngwino tuguhe ino nzu nziza nini yisanzuye iri hano Kabeza. Twageze hano muri salle à manger, salle à manger nini nayo yisanzuye, imeze neza, itara ryiza, urabona ko ari salle à manger nziza cyane. Ifiteho hano lavabo nayo nziza. Urabibona rwose ko 100% iyi nzu buri kintu kiyirimo cyose ni kinini, ni kigari, irisanzuye. Kandi ubwo twakomeje, tugeze mu mwanya w'igikoni. Hano tuhafite igikoni cyiza kirimo utubati ahangaha. Utubati hariya, utubati hasi, utubati hejuru. Urabona ko ari igikoni nacyo gisa neza, kimeze neza. Hanyuma kuri uru ruhande iki gikoni cyacu kikageraho na stock. Ndakwibutsa ko ni inzu nshyashya, nta wundi muntu urabamo, ni inzu nshyashya irimo amakaro meza, igikoni, itara hejuru ni gypsum naryo rimeze neza. Muri kubibona ko iyi nzu uko tugenda twigira imbere niko tubona ubwiza bwinshi cyane. Ifiteho n'umwanya w'igikari, nuza gusura tuzawukwereka. Turebe ibyumba bigize iyi nzu. Turahera kuri iki cyumba cy'abashyitsi, kimwe kiba cyegereye salle à manger. Ni icyumba kiba kiriho na douche hano. Iyi douche ni ukuvuga ngo umuntu uri kuri salon, wa mushyitsi wo kuri salon ashobora kuza agakoresha iyi douche. Nayo ni nziza, irimo amakaro meza, irimo toilette nziza za original. Urabona ko ari ibintu bigezweho. Aha ngaha rero niho dufite umwanya wa mushyitsi wawe urara, ashobora kuza ukamuha akarara. Amakaro ni meza, kuzamuka kugera hejuru naho hariho gypsum, idirishya ryiza. Mu by'ukuri urabibona yuko ni inzu yisanzuye. Ndimo ndabikubwira ngo iyi nzu ifite ibintu byinshi byihariye byiza, irisanzuye, ni nini, irasa neza. Tuvuye kuri iki cyumba cy'abashyitsi, ntabwo mbatindira, turahita dukomeza hano imbere aho tugiye kureba noneho ibindi byumba bitatu bindi bigize iyi nzu yacu. Kandi wibuke gukora subscribe kugira ngo imari nk'izi ngizi zijye zikugeraho. Urakingura runo rugi, uhita ugera hano kuri iyi korodoro. Aha hepfo hari umwanya nanone usohoka mu gikari, ariko uyu mwanya unegeranye n'icyumba. Hano hepfo hari icyumba nacyo cyiza, harimo icyumba kinini cyisanzuye, icyumba kimeze neza cyane nk'uko ubibona. Buri kintu cyose nakubwiye ngo kiri muri iyi nzu ni kinini kandi ni kigari. Buri cyumba cyose kirimo garde-robe, kirimo gypsum, kandi kirimo ubunini ku buryo garde-robe yajyamo neza. Tuvuye aho turahita dukomereza kuri iki cyumba cya gatatu. Ndebera ubunini, ndebera ubwiza. Hano hari icyumba kinini nacyo rwose ubona igitanda cyajyamo neza, garde-robe ikajyamo neza, hejuru ni gypsum, itara ryiza, hariya hakaba idirishya naryo rimeze neza. Urabibona ko ari sawa cyane. Hanyuma ahangaha ibi byumba bibiri mberetse, ubwiherero cyangwa douche bikoresha ni iyi ngiyi. Ni douche nayo nziza nk'uko uyibona, irimo amakaro meza, irasa neza, ibikoresho byayo nabyo ni byiza nyine, ni ibigezweho, ni ibintu bigezweho. Ukeneye nko kugura inzu bidakwiriye kugucika. Karibu turebe iki gice noneho cya chambre principale. Ukinjira gutya turahita duhera muri iyi douche yayo. Hano hari douche ya chambre principale nziza nyine, ubona ko ari iya chambre principale, irimo ibikoresho bitandukanye n'ibindi byose. Hano hari shower nziza isa neza, hano hakaba toilette nyine ubona ya chambre principale, hariya hakaba lavabo nziza, itara hejuru, amakaro meza, gypsum. Ni sawa, wabibonye ko ari douche nziza. Aha rero tukahagera noneho chambre principale imwe yo kuryamamo, ifite umwanya wo kuryamamo mugari, munini, wisanzuye, amakaro meza. Urabona ko ari umwanya munini mwiza, itara ryiza hejuru. Rwose iyi chambre ni nziza. Hano hakaba ayandi matara ushobora gukoresha mu gihe uryamye, ukazimya ryo hejuru ugakoresha iri, ni sawa. Kandi iyi chambre principale ifitemo na dressing room irimo garde-robe. Nayo urabona ko ari dressing room nziza cyane, imeze neza, irimo garde-robe zimeze neza cyane. Iki cyumba rero cya principale gifiteho na terrasse mu gihe ushaka nko kwirangiriza dosiye runaka, ushaka kurangiza. Ahangaha hari terrasse ushobora kwicaraho mu gihe nko muri wikendi cyangwa se hari dosiye ushaka kurangiza. Urabona ko ni ahantu heza ho kwicara. Ndayiberetse inzu neza, ndayiberetse mu bice byose. Murabibonye ko ari inzu nziza cyane igizwe n'ibyumba bine na douche toilette eshatu mo imbere mu nzu. Iri hano Kabeza, hafi yo ku Mucyo, iri kuri kaburimbo, iri mu kibanza cy'ubuso burenga 400. Ndakwinginze, ndakubwiye ngo nimba ukeneye kugura inzu, nimba uzi umuntu ukeneye kugura inzu, duhamagare ube uwa mbere uze tuguhe ino nzu nziza. Nimero yacu iri muri screen yawe. Ukore subscribe kugira ngo n'izindi mari zose zijye zikugeraho uri uwa mbere. Nguhaye ikaze.